Waramutse neza, Daniel. Ganiriwe neza. Amakuru? Komera. Siko tutaduherukana, Daniel. Iminsi myinshi. Amahoro y'Imana bane nawe pe. Twese hamwe rwose. Ariko se niyo pepe ntabwo uzigera ukandagira mu nzu y'Imana. Sha wa mugabo, aho kuko nze nkubaze, uteye kwirirwa umbaza ibyo ngibyo by'Imana. Mbaza. Nta Ndakubwira. mukobwa wanjye rero nahuye nawe, nibura wabonye umbwire basi nta hantu. Rena yabuze se? Namubuze umukobwa wanjye. Ntawe nabonye kuva mu gitondo da. Sha, mbwira nimba nta n'uwabonye basi. Ntawe Mbabarira. nabonye. Umva gusa, abakobwa bose banciyeho. Muraho, niyo na Daniel. Namenya. Waramutse, Petero we. Nawe uraho, nawe niyo. Komera, komera. Bimeze bite se? Bimeze neza. Ariko ngo uyu muvandimwe ngo yabuze umuhungu. Wabuze Umukobwa we. umukobwa we wawe? Umukobwa wanjye namubuze nawe. Urihangana, Imana iragufasha rwose, uramubona. Ibyo ntabwo iyo muzanye ibyo ngibyo by'Imana rero, Imana Imana si Imana. Ariko Se ntabwo Imana uzi ni yuko Imana byose. ariyo itanga urubyaro? Mbese Imana niyo yamaye urubyaro, irangije iranamujyana. Oya, ntabwo Ntabwo yamujyanye. yamujyanye. None ariko none Ariko gira ibyiringiro yuko umwana wawe Ibyiringiro se araza. by'umwana wanjye araye kanze Zera kangahe? Imana erega, Imana ni byose. Aho ko Imana imfashe. Ihangane, Byanga bya nijoro umwana wawe bitanguriye. uramubona. Umva, ndagiye pe. Ihangane, Umva, naho iby'Imana, ibyo by'Imana. Imana iragufasha rwose, Imana uramubona. zanyu muzisubizemo zikora. Uramubona, uramubona. Wowe wizere gusa. Uramubona. Uramubona. Nukomera rero. Pete. Ndaho ndakomeye. Sinari Uri kubona nakubwiye. ufite utunyamuneza ra. Mfite utunyamuneza twinshi. Tuzi si ya gahunda dufitanye? Iyi gahunda ndayizi. Rero nari ngiye kukubwira ngo uri kumva nyine. Iyi Morris. Yava ariko. Mbese reka nze ndebe. Itonde, itonde ariko. Ariko reka nze ndebe. Itonde ariko, ndakikuriramo, harimo zahabu. Inji. Vuga gake. Ngo zazaza. Vuga gake. Komera, komera. Komera, komera. Hasi uramuhagaze nkuko iki? Nibyo twari turi kuganira. Turi mu biganiro byubaka. Komera. Komeza, agiye kutwubwira amabanga yacu. Kubibona icyo rero, reka nze ndebe. Oya. Hoya, utaratura hasi, reka nze ndebe iyo mari ngo ni bwoko ki. Ni amabuye ya zahabu, ukorera ahubwo kita ikorere neza. Ariko reka mbanze ndebe. Oya, ariko urarebera mu rugo, wirebera mu nzira, sibyo? Ubundi Maze rero tukagabana ute? Ubundi wowe, sibyo, nk'umugabo w'umusirimu, tuzasengane sengane, sibyo? Tuzapasupasu. Gahunda ni kwa kundi. Gahunda rwose. Pasura uratunganye. Nta kibazo, nta Maze kibazo. rero, komera, komera, bye. Ibihe byiza. Mwirirwe, mwirirwe. Madamu, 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 haguruka, haguruka nkubwire. Maze rero suzi bya bindi nakubwiraga bya zahabu. Maze rero Petero arazimpaye, akizimpa mpita nyarukira ku muzungu Akubise 100,000,000. Zana dukore hayacu. Have, tuza. Zana dukore hayacu ariko. Tuza, turayabarira mu nzu. Maze rero Petero afiteho 50,000,000, 50,000, nanjye nkagiraho 50. Nyine reka yacu tuyakureho. Tuza ariko, tuza. Reka tuyakureho. Kuko tujye kubarira mu nzu. Ariko uribuka bya bindi nakubwiraga, uti twese twari dufite ibibazo by'uko tuzishyurira wa mwana wacu Aline? Ariko ubu do byakemutse. Abakozi karibyo. Cash, cash. Tuje kuyabarira mu nzu. Tugende, tugende, tugende. Usigaye urakundana na ka Kirisiti. Umva, ntabyo. N'abasigajwe inyuma n'amateka ntabyo. Nubwo ari keza. Nubwo ari keza umwitondere. Ewe kankureke. Umva, mube muretse twiganire ku buzima bwa Petero. Uzi ko Petero ejo bundi namubonye avuye mu kabare yasinze cyane, ari n'ikindi kigore afite bari kumwe. Umva asigaye anarasambana. Ehe. Muzimbwire neza, Petero ngo arasambana. Zimbwire. Umenye uteka asambana, murasambanaga, umenye uteka asambana. Ubwo se umukirisitu nkanjye uri kubona Wasambana arasambana? nawe umenye ute. Zimbwire neza utazatuma ejo nshaka kuba ndi kuzibaraguza nta n'izo nzi. Zimbwire. Icara hano zimbwire neza. Umva, twiva mu ibyo ngibyo. Petero niba ari umukozi w'Imana, Imana izamukubita yongere yigarukire. Ni byiza gusenga Imana pe. Ariko rero madamu, nibutse igitekerezo. Imigisha iri kuza ari myinshi, noneho rero natekereje kugira izo yisukiranya ibe myinshi kurushaho. Uwatanga 10% muri za miliyoni twabonye byarushaho kuba byiza, kugira Imana igende yagura ibyacu. Wiki ariko wa mugabo uri muzima? Ndi muzima pe. Ibintu uri kuvuga wabanje kubitekerezaho? Urebe iyi minsi none gutanga 10%. Ariko ari amafaranga ugiye gutangira kuyapfusha ubusa. Ubu yari amafaranga ntabwo uzi ko twayaguramo umurima tugahingamo ibijumba n'ibirayi. Ko se mugore mwiza, reka nze wibaze. Cyangwa se tukayaguramo akanyana basi kakaza kakaba mu rugo. Wibagiwe yuko no mu ijambo ry'Imana handitswemo ngo tugeragereshe Uwiteka 10% n'amaturo. Njye ntabwo ndi kumva ibintu uri kuvuga, ibyo by'Imana ngo ibiki n'ibiki, ntabwo ndabyemera, ntabwo ndabyemera. Ari amafaranga wawe ugiye kuyapfusha ubusa n'ukuri. Se uyu mugorera madamu, nze nkubwire, 10% wakwanga wakwemera, 10% ngenda gitanga. Njyewe ntabwo ndabyemera, nta kuntu watanga ari amafaranga. Kubera iki se? Si ariko igihe nakubwiye ntabwo uri kumva. Nyamara uzemere nese ubundi ariya mafaranga mbere y'uko aza twari tuyiteze. Mugore mwiza koko twagiye twumvikana, wamenya wabona ntabwo ubona ko turi no hanze. Hanze si hanze havuze iki? Ariko ngewe ntabwo aya n'amafaranga urayakura hano muri iyi nzu. Ubwo se abaturanyi batwumvise turi Ntabwo urayakura muri iyi nzu. Basi tujye mu nzu abarimo tuganira. Mu nzu se tujya kumaramo iki? Reka gusakuriza hanze basi. Mu nzu tujya kumaramo iki? Si umugore. Ngewe niba uzi neza yuko aya mafaranga urayakura hano ntabwo turumvikana. Mada garuka basi tubiganire. Nyamara ha bagore b'iyi minsi mwamuhaye inzira ariko mwamvuye inyuma. Hasi nk'umugore aba yagiye iwabo, abagore nabo ko maze kubarambirwa. Ayo umuntu aba anashonje rero, umugore nk'ubu aba yagiye kweri, kandi anashonje rero. Mbega izuba! Wiriwe neza mugabo. Ndembere si ubwo kuza se uri kumpobera, si ubundi uvuye? Mvuye mu masengesho. Aya masengesho yanyu ya buri kanya, uri kubona nashonje. Ariko se mugabo wanjye, uyobewe ko uyu munsi ari njyewe wari kuyobora iteraniro? Ako si iyo urakase abandi bakayobora. Ibintu byanyu nawe ni ibiki? Ariko mugabo wanjye usigaye warahindutse. Nahindutse gute se? Usigaye wanga gusenga kugeza n'aho usigaye umbuza no kujya gusenga. Hasi ibyo byo gusenga byanyu muba muri guhoramo, ubwo muba muri mu biki? Ngenda barambiwe, ndarambiwe rwose. Ni wowe usigaye uri umusinzi muri karitsiye, usigaye uri umusambanyi. Ibyo si wabikuye nsambana nawe se? Ariko se mugabo wanjye, ko sambana ndi umugore wawe? Ibyo byose ubundi uba wabikuye hariya mu rusengero, niho mujya kubikura. Ndakwiyamye rero ku munwa bwawe, mujya kuba murahwihwisa hariya mu rusengero, ndakwiyamye ntuzongere no gusubirana ndetse. Uzambuza gusenga se? Ntakubuza se, ibintu byanyu muba. Shaka ibiryo nirire. Aha, Shaka ibiryo nirire. Ndabizi ubwo ngubwo mu kanya waba urimo Si ubwo kugeza izi saha utari wateka, ubwo wari uri mu biki? Wanzangaho. Gira Ugeze vuba. n'ahantu nuka. Gera vuba, semerera, wanzanga. Umva, birakurangira. Gera vuba. Uravuga ubusa. Ibintu ukunda aba ari byo mbwira. Ejo ugure ibirayi. Ejo tuzarya agafiriti mbese yemwe nibyo ushaka? Okay, nta kibazo, tugende tujye kubigura, sibyo? Tujye kubigura, nizere ko urishima. Ubaye umugore mwiza. Tuza umbwire, tuza. Ari narapfuye. Ubigenza utambwira neza, tuza. Ari narapfuye. Tuza amajya, tuza. Ngo nde? Ari narapfuye. Oya, ntabwo byumvikana. Ngo nde? Ari narapfuye mwana Ese we. Mana yanjye y'isi, Mana y'isi n'ijuru koko ibi Reka data we. koko mbigenze. Madamu Garine arapfuye. Arapfuye we. Twari tugiye guhaha. Tuza, tuza madamu. Imodoka idusanzemo Tuza, tuza. mu muhanda w'amaguru. Tuza umbwire madamu, tuza, haguruka, haguruka. Haguruka. Reka data we. Madamu, tuza. Ngo imodoka bigenze ute? Imodoka idusanze mu muhanda w'amaguru. Reka data we. Madamu, gukomeza ibasanze mu muhanda w'amaguru mu Irangije ndasimbuka irawirira mugonze. Birababaje. Ariko se Mana yanjye. Ari na wanjye, ari na Ababyeyi. None abonye n'umuryango ahise apfa. Ari na Madamu, wanjye. tuza basi, haguruka. Tuza, tuza madamu. Ari na wanjye we. Tuza, tuza. Zubimana kuki byemeye koko ari narangize. Madamu, tuza, haguruka. Ari narangize we. Basi haguruka tugende unyereke aho umurambo we. Madamu, basi nyereka aho umurambo we. Ari na wanjye. Tuza, tuza madamu, tuza. Reka data we. Reka we. Chéri, kuki tudashyira umwete wo gushaka umukobwa wacu Elena? Uratangiye wa mugore we, n'ubu Ntangiye si iki? Nakubwiye ko Erega ikirego nakigejeje kuri polisi, nambwiye ko iperereza barigikora, uri kumvuga? Noneho njyewe niba udashoboye gutuma nuza mu mutima, ubona njye bitampangayikishije. Byaguhangayikisha ute se ukatamubyara? Erega njye Bambwiye ko iperereza rigikorwa, nimbona byarananiye inzira zirahari, ugende kumushaka pe, kuko mana amajoro ndarura yaje wowe. Ariko si ubundi wabwirwa n'ikira? Wabwirwa n'iki kuba wiryamiye? Mbajyana ariko yaramvunye. Kuba yarakuvunnye, umuntu wakuvunnye uzi ko wabigenje, ariko waranamutoragura wowe. Mana, ninde wirirwa muri ubona amafone mpamagara buri munsi? Ariko rero hari akantu nabwiwe na ka kantu na ka gakobwa gasengana na Daniyeli kigize agahanuzi, kambwiye ngo ko tugiye kwiga isomo dango, niko Imana yakabwiye. Ubwo si ibyo byatumye turi umukobwa wacu Elena? Nanjye mbarira numve iyi Mana bahora banzana ngaho Petero ngo Imana, ngaho Daniyeli Imana, izo mana zabo rero aho bisiga aho bigeze ndazirambiwe. Buriya ubundi ako gakobwa nuko natari kukibuka izina, ariko ako gakobwa karya kitwa nde? Dore karaje. Yemwe yemwe, ibyo bibazo murimo kubaza nta n'igisubizo mufitiye. Mushake mukorere Imana inzira zikigenda. Ubu se rero muzazikorera ibi? Kandi Asha, wowe wahise ushaka kuki- gukubitwa, wowe ushaka gukubitwa iyo mana yawe. Yavuye he? Mvuye ku rusengero. Mutetse ko umuntu nitabe phone. Allo? Ngo? Oya. Ugize ngo iki? Ayiwe. Chéri, bigenze ute? Erega mureke arazuka, mureke arazuka. Ese uzi ngo arapfa kandi yakorera Imana. Arazuka ariko nayo yasinze. Mureke arazuka. Mureke arazuka erega, mureke arazuka. Chéri, dore bigenze ute ko witabye Simbikubwiye, telefone ukawe simbikubwiye. kugwa hasi? Madam. Harya Tuza umbwire. Oya, nakubwiye nanjye numve. Ngo umukobwa wa Ceri na Garatashe. Ntiwumva se nibyo nashaka. Mwagiye mureka guserebura mbere y'umuziki. Bambwiye yuko abakimara kwinjira mu rugo bageze ku muryango inzu birahira. Ngo ntibishoboka. Ntabwo byashoboka mwana, kuva iki wemeye ko ibintu biba? Erega mureke mbabwire, nimushake mukorere Imana. Ceceka nawe, inzira yacu irahiye none ukuzana Aka gakobwa nako ubundi wari uzi Bwari bwo uturutse he wowe? muzayikorera mufite Wowe wari uzi ibikomere. uturutse he sha? Ibyo ni byo bikomere ndimo kubabwira. Wari uzi uturutse he? Harya iyo mana yawe harya ngo ni iyahera? Niyo mu ijuru. Mu ijoro. Ndavuze ngo iyo mana yawe yibwire ngo ndaza kubona. Uzi buriya nta n'isoni ufite. Kano kantu ndagakozamo amashyi toka mvira hano wagashinze. Genda niyo mana yawe muzi. Twakaze gashinze. Ngizo mana zanyu mujye murazimvana uze kuyibwira ngo buretse. Twigende. Buretse. Wangize wareba ukuntu umuntu igiye guhita. Zagize cyane kuko ni mukuru n'abana bari mukuru, abantu barabyaha bari mukuru bita mana wangu bazageza cyane. Mana, ndabirambiwe. Ibintu birambiwe wa mana wa, ntabwo nzajya no kugukorera wasuye. Gaburiyeli. Ngo? Gaburiyeli. Ngo mwese se uturutse hose we none? Ngo wirira, Imana iri kumwe nawe, ngo ntabwo uzongera gukora. Ngo kwiki? Yesu we, Yesu mana, ndagukorera iteka ryose mana we. Ako sasa wanaye wabaye. Ngo Sami ndaya, nta kindi kintu wambwiye, nkeneye amafaranga yanjye. Nese ubundi Ubwo sowe. waje wifata nta rusoni n'amafaranga. Njyewe n'amafaranga. Nese ubundi sowe yanyibye nijoro, sowe wampaye inzoga nyinshi. Njyewe Sami nkwiba amafaranga? Utayanyibasaye ko ubundi nturi indaya. Indaya nijoro kutaje unyita indaya, aka kanya wibagiwe izina ryanjye. Asi ngaho. Niyo mpamvu rero banza ubyumve neza, ngiye kukwereka icyo abagabo nkamwe tubakorera. Asi wambabaye. Ngiye kukujyanira bagenzi banjye. Ngaho mbabarira utaneza barakwereka abantu bose. umujyi. Nyura hano. Asi wambabarira utaneza Uranyishyura abantu ariko bose. ntabwo nabirambiwe. Mbabarira, mbabarira. Uze kwiki uranyishyura uguteza abantu biki? Noneho kugira ngo ahubwo reka twumvikane, nyishyura miliyoni ubundi urebe ko ndi buteze abo bantu. Ngaho noneho bazi tuze, nzayagushakira ejo nzayaguha rwose, sibyo? Noza nkeneye iki? Ahubwo ngiye gutabaza. Ariko habaye. Wese uteye uturutse he kandi? Niko uteye uturutse he? Ndimo ndagira ngo numve ikibazo mufitanye mwembi babiri. Ceceke, ceceka nawe se. Kuri mideli basi ngo dufite tumukoma twishyure. Oya, nta deni andimo. Ariko se ushaka iki? Ngenda bivuga, reka mbivuge. None se wambwiye ikibazo cyawe? Umva rero. N'uyu mugabo wicaye mu rugo. Ndagukubitira hano imbere y'umukobwa, ngenda kwanika ngo niko nkubwiye, ugomba kunyicira amafaranga yanjye. Umva rero nkubwire rero ukuntu byagenze, itonde. Ujya kuza se kutavuze ngo ntabwo uraza batabimenya? Ratumva, uyu mugabo ni akaraya kabi cyane. Noneho yaje arifata araza ngo aje kugura indaya, nta mafaranga afite, arega araza. Itonde ubanze wumve, cyangwa nawe mbafatanye mbakome. Nimba utakeneye kunyumva unyure hano ukomeze. Arifata ijoro ryose, twumvikanye 50,000. Burakeye ngo ya ngo wanyibye, ngo nta mafaranga ndi buguhe, ngo wanyibye. Nkumva nta kintu waza umbwira, niyo mpamvu uranyishyura neza cyangwa ku None nabi. se uwayaguha ukamurekura ukagenda, Uyampa? hari ikibazo? Uburiya se wowe wambaye izi ngutiya n'ibi bitenge, ufashe bibiliya, ako da ufite telefone ihenze, ambara n'agakoti kawe neza, bagiye kukwishyurira. Icyo mbwira ariko nawe umva utanyishyuye rero. Ngambwira nimero yawe. Okay, ugomba kunshyiraho ibihumbi bingahe ubundi? Si 50 se mwavuganye? 50, ukarenzaho na 5 byo kubikuza. Ubundi nsanga amafaranga yanjye atariho. Dore iki gisura, iki ngiki cyiteye. Ngambwira nimero. Nagifashe ubutaha wazankuye nawe iyo sura do nayishishura nkayihimbana. Njye rero nsanga ntayahari urananuka n'undi nuka. Ariko mana yanjye urandumiwe. Si ubwo nta soni ufite. Ubwo kugize Imana akaba ari njyewe kugeraho bwa mbere, ubu iyo aba ari undi ubu ngubu aba abifashe gute? Urakoze rwose madamu, urakoze. Ndakoze. Uri kuntesha agaciro. Ariko nta n'umuntu wabibonye, gusa mbonye isomo. Ubizi ute niba nta muntu wakubonye ujya kurarana nawe? Nawe gusa madamu ndize rwose. Nushake wisubireho kuko ndize rwose, mbonye isomo. Ngiye gukorera Imana rwose ntacogora gukora neza madamu. Kamwihorere vuba uzicuza cyo. Urakoze rwose.